zahishuriwe Yohana igice cya 2 n'umurongo wa 8. Wandikire marayika w'itorero rya Sumurina uti uwa mbere ari nawe w'imperuka uwari warapfuye none akaba ari muzima aravuga aya magambo ati nza amakuba yawe n'ubukene bwawe ariko rero uri umutunzi nuko utukwa n'abiyita abayuda nyamara atari bo ahubwo ari ab'isinagogi ya Satani. Ntutinye kubabazwa dore Satani agiye gushirisha bamwe muri mwe mu nzu y'imbohe kugira ngo mugeragezwe kandi muzamara iminsi 10 mubabazwa ariko uje ukiranuka ugeze kugupfa nanje nzaguha ikamba ry'ubugingo. Amena. Amen, amen, amen. Turanezerewe abari mu gitondo ko tukibonye Imana yo mu ijuru ihabwa icubahiro. Amen. Tubwire n'abakiri ku manywa ngo asandi ko mubonye amanywa, tubwire n'abari n'umugoroba ngo asandi ko umunsi wije mukiriho, tubwire n'abari ngo asandi ko mubonye ijoro. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Amen, amen. Turanezerewe nje ubwanje kuba Imana iri icizere. Ngo yabonye ko ndi uwo kwizerwa imva umurimo wayo. Ntiwakubitse utizeye ntiwatuma utizeye. Imana rero ndayishimiye. Amen. Shimiye mu kwezi kwa 11 tukugejeje hagati tukiri mu buntu bw'Imana tukiri no muri uyu murimo. Imana ishimwe. Amen. Igitangaza si ukubivamo pe ntugase ko wabivuyemo ariko igitangaza kubibamo ukabigumamo mu gitondo ukabona nimugoroba ukabona ibirimo ni ubuhanga bukomeye ni ibanga ry'Imana ni siri ya Mungu. Imana ishimwe ko ndanezerewe cyane by'umwihariko kubana n'abantu bose abanyarwanda turi kumwe n'abumvishe biwacu. Imana ibaho umugisha. Neje no kubana n'abantu ntazi izabona ari nk'abana yo mu ijuru iyo twumvishe uko twebwe muzamubona duhuriye hano abanyendondo ntituzi ku ndondo ariko mwumvishe umuntu yabaga mu Gatanga nkumva no mu Rurambo nzamvuga ngo Mana. Yego. Garuka. Muranyumva? Yego. Barimvuze ngo akarusho kanezezwa no kubana n'abantu bo mu karere k'iwacu mu Bibogobogo. Kara gatoya kegeranye tukamenyana twese ariko igihe kiragera turatandukana. Iyo mbumva nzanumva nishimye kumva nguwe neza ababaga ku mugorore wa haruguru abari muri Kabembwe abo mu Bivumu abo kuri Nyagisozi bose iyo duhuriye ndishima cyane. Imana ishimwe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Akarusho mbanye nabi wacu ku mugorore uyu mama uzi uri kutwikiriza. Imana yo mu ijuru icubahiro kandi Imana iguha umugisha. No ndi mu kunezerwa cyane numvishe na Siritanda wacu umubyeyi wacu kabiri Siritanda wa Butare kaba mwese abakiriye ngo tubane mu ijambo na Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Asante cyane Imana ibaho umugisha. Nkumva no bifatira umwanya cyane nkanezerwa. Ndashimira rero aba ikizere mukanshira ku mwanya mukampa iminsi 2. Imana ibaho umugisha. Amen. Ndashimira cy'umwihariko c'abamama turi mu mukutano w'abagore. Imana ibaho umugisha. Yego. Asante mu mukutano w'abagore naje mbonye mu mwana. Hallelujah. Hallelujah. Ngo ningera ku murimo wawe nzawukora nezerewe. Aravuga ngo nyibuka ibyatambutse ariko ndashaka biriya biri imbere. Aravuga ngo narwaye bara nziza
buriya Pawulo mu biratwa bye intambara zose zo cyane yirasa ariko ico yavuze cyane kibaho umurongo aravuga ngo narinze kwizera Imana ishimwe Amen. ndashima ko ndi mu mukutano w'abagore ndashima Imana ko mwashize ku murongo turi benshi ariko mumbonera umwanya Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Amen. Ubushize twari dufite kandi iminsi yacu y'abagore ijambo rivuga ngo kuba icyitegererezo ariko ubu noneho nta jambo baduhaye ni ukuvuga iry'Imana ku mutima naje ijambo toranyije muri iyi minsi ibiri ni ijambo rivuga ngo gukiranuka ngo ndetse ugakiranuka gute ugakiranuka ukageza ku gupfa ugakiranuka ukaruha ukageza ku gupfa ni ikintu giteye gukiranuka kudafite aho kugarukira ugakiranuka ukaruha neza bari ugupfa ugapfa. Muri indirimbo y'Ijana yaravuze ngo nje ndi umukristo ngo kandi nzahora ndi aravuga ngo nje ndi umukristo ngo wo mu mutima gukiranuka kuba mu mutima Imana ishimwe. Haleluya. Ngakunda hagiswahili hazavuga ngo Kinyarwanda kizavuga naho igihugu conseka ariko igiswahili kikavuga niya yote igihugu nko gusekwa mu Rwanda gusa nibura mfite aho nzoruhukira naho nzohumekera ariko yavuze ngo isi yose abavuze ukwisi ngana na Australia no hirya no hino ngo naho igihugu cyose konseka ngo noguma nkaba umukristo Imana ihabishwe aravuga ngo naho noterwa ngaterwa neza ngo ni ibyago bikaza bigaturuka ngo nkaruha nkaba no ku rugamba ngahangana nabyo Bwana sifiwe. Nkaba no kugamba ngo ndi umukristo ariko gico nishingikirijeho ngo mfite umugaba. Haleluya. Aravuga ngo ndi umukristo gico n'ikintu Ikinyarwanda kiza kigenda amagambo ikintu nyine ni ikintu ariko giswahili kiravuga ngo ni neno iryo ni ijambo. Haleluya. Ngo linanitwa ya huzuni likanterura gutya imani inaruka juu ya mambo yote. Haleluya. Kwa juu ya huzuni ninapumzika kwa Mungu Baba. Murinzi umusaza vyo kuturirimbira aravuga ngo hata Imana ishimwe. Yendo mukristo umwimukira nakomeje mu rugendo rwawe. Imana yakoze neza tukaba abakirisitu Imana yacecetse tugakiranuka. Abana bari mu kuturirimbira nabo buzuye umwuka Imana ibaha umugisha bakavuga ngo usiyafanye hayo yote bado tutaamini. Amen. Ukiranuka rero ni ukugira gute ni ugukora ivy'Imana ishaka gukora ivy'Imana ishaka nimba bigoye cyangwa nimba bitagoye ariko gusa Imana ikabishaka nimba bikomeye. Buriya umunyeshuri tuvuga ngo ni umuhanga suko babamuhaye akazamini koroheje we nabo babamuhaye igikomeye ariko igituma atagaragara ko ari umunyeshuri mwiza nuko azabisubiza uko babibajije. Yego. Uko mukomeye pe bana bandi ariko akabisubiza uko babibajije. Ukiranuka kwacu nako ni ukubisubiza uko Imana yabibajije ukabikora uko Imana bivuze uko niko yavuze. Ngo yigeze ibwira Nowa ngo niyurakuge bibaze Nowa ngo ntamvura baranabimubaza bafite umwenda baramubwira bati yewe ivyo ukora biratuyobeye no uri mu biki nta portoforo ndende nta bisobanuro birebire. Haleluya. Ngo Uwiteka
niwe wabivuze. Amen. yego yego ni ukuri nta yindi mpamvu none ko murambwira ngo mvuge gute uwiteka niwe wabivuze. Amen. haleluya turabihagararira. gukiranuka ni ukubikora uko uwiteka yabivuze uko bisa kose. yigeze gushima gukiranuka kwa Mose. Mose Imana yari yakoze ibintu bikomeye. icya mbere muzi kuko Mose yari yaragize ikesi bitoroshe. Mose yari umuntu muri Egiputa ntituja muri ibyo birebire ngo amare kuva muri Egiputa arahunga ahungana urubanza rwasomewe bene da. ahunga atari umwere ahunga atari umwere ahunga atavuye mu mugozi ngo yarangije igifungo. yego araruhungana rwose uko rwakabaye. araruhungana rwose yari afite ikintu kigoye cyane. icya mbere yamutse umuntu urwo rwari urubanza. icya kabiri bari bacishijwe bugufi muzi imibereho yabo. ahunga Imana ahunga umwana ariko ngo buke Imana iramubwira ngo nagaruke ngo aje kwa Farawo. yemwe we umuntu ufite ubwenge rero kwizana yaye biragoye cyane umuntu wahunze ariko ngubwo ariko Imana ubwo ariko ndiho yabivuze aragaruka ahagarara imbere ya Farawo afite ubwabo afite inkoni kuko ariko Imana yabivuze ngo buce ngo umunsi ngo bamugirire ishari bene wabo ngo bamugirire ishari ngo baravuga ati se kubera ko uzuvugana na Mose gusa gukiranuka n'abantu bakugiriye ishari gukiranuka Imana yagusabye gukomeye ukagezaga gupfa kuko ntiyagiye atazi ko yopfa yagiye azi ko no gupfa ngo buce Imana ngo bamuvuge maze Imana iravuga ati ayiwe musitope ndimuze muvuga ibindi ariko Mose we mumureke. haleluya muzamumureka ngo kuko Mose we ngo mwebwe nzamurekwa rwose muzabona tuzaganira pe. ariko uriya Mose mubona we tuzaza tuvuga tureba n'amaso ku yandi. haleluya kuko namwitegereze ngo ndamureba ngo mbona zakiranuka mu rugo rwaje. mu rugo rwaje rwose uriya Mose arakiranuka. yego ni ukuri bikomeye Imana yagusabye ibidashoboka ariko ugakiranuka abantu babiseka ko nta bwenge ufite abantu babivuga uko ariko wowe gusa hagati yawe n'Imana ukavuga ngo ndakiranuka ngeze kugupfa ni ukwiyangaja gukiranuka bakiranuka ukageza kugupfa. Mana ishimwe Endo Kristo icyo ni ikintu haleluya gihumuriza umutima wanjye kikanibagiza ibyago byose. Imana yakoze ibintu bigoye bitoroshe ndihangana nza ngaruka nzasubiraho iramubwira ngo natanga umwana. harimo amagambo ateye ubwoba menshi. gutanga umwana ni icambere kigoye n'uwo mu bugumba wo mu busaza. mu ndirimbo yaravuze ngo uyu mwana wanje ninamufurahia ni kipeo cha furaha ya uzehe wangu ninatuma ibyiringiro zose zo mwisi nta kindi yariringiye mwisi matumaini yote ya dunia atari ko Mungu yavuze ngo kafara ni mutowe aravuga ngo ndamuta ariko none igiteye ubwoba tiyamye mufata ngo umutanga aho ngaho aje kwiterera urasanga yabikoze aramugenda ariko Imana aramugendana buraca aramugendana ukuri. ikindi kandi ntikwari umutanga ngo amusige yagaruke ngo yerekereye Imana iravuga ngo umushinze umubage umutwike. Abraham ati none se nokora iki? niko Imana yavuze gukiranuka n'ukuri uko Imana yabivuze nta kindi gisubizo nta bundi busobanuro. Twokiranuka tugiriye neza gusa nibyo nshaka kuvuga uyu munsi. Gukiranuka uri umukire yego bagukomeye amashi
ibyo uhaye ukora ari byiza. uzi ukiranuka imana yagutanze, imana ikagutanga neza. abantu navuze ngo dukunda guhereza kuri satani. satani yagusabye n'imana ikagutanga. uzi ukiranuka. igitabo cyaje bundi yaragisomye ndatangara. umugabo wari ukiranutse ngo yari umukiranutse utunganye. yego kenshi umuntu yahuye n'ibyago nabo byamubayeho bazamwibazaho. umuntu yahura n'iza bakabyigaho. ariko yo umukiranutse utunganye ngo kandi yubahaga imana. kandi mu Imana kamere yayo ikunda icubahiro. yaravuze ngo icubahiro cyayo ngo ntawe bazagisangira. yego kandi akirinda n'ibibi byose. mbese akirinda ibibi ngo yari yarahawe n'umugisha n'imana. amena. ariko umunsi umwe satani ntigira icyo itinya. zukiranuka satani yazerereye izizerera. yego yazerereye mu rugo. ukabona ibyawe nabwo uzukiranuka. imana yagutanze ikaguhora agatsi kurya yabivuze nabwo uzukiranuka. yego ni ukuri. imana yakwirasa ikasa n'iyagutejeje. ukiranuka. mutekereza ibintu iyo yazaga akora ngo yazaga abera kubaha imana. ngo yazaga abona abana be ngo bagize ibirori. akavuga akaza abana banje binejeje sinzi ayo biriwemo. boba bababaza imana. boba ngo akagenda agafata akavuga ngo mana sinzi ibyo abana banje bakoze. ariko boba hari ibyo bakoze. imbabazi za rezavu igitambo cya reserve kiri aho. akagitambira imana. ukuri. ariko ngo umunsi umwe satani iraterera musaba. yego imana yonyine yaravuze muri kiriya gice iravuga ngo satani we ngo nubwo wamunsabye nkamuguha ngo ariko namuhoye agati. yewe uzi ukiranuka imana yaguhoye agati. ni ukuri. agati mu kinyarwanda gikomeye cyane. agati ni imparanga. nuko yashimye ni ukuri kose ngo imana ngo muhora agati. asandi cyane. imana imuhora agati. yoba imana imuhora agati. imara kumuhora agati iramutanga. ubutunzi burashira. abana barashira. umubiri urashira. ariko yobu ashinga iryo ku rindi. akavuga ati bakamusura. uzi ukiranuka n'inshuti zagusobanuriye ibidashoboka. yego ni ukuri. kandi ari inshuti ga. umugabo waza arumva w'umuperezida ngo yaravuze ati baze bandinda umukunzi wanje niwe ugoye. ati naho umukunzi waje no mwirinda. umwanzi nyine wowe ufite umukenga ariko umukunzi zacu umukenga. ariko n'inshuti zawe zagusuye kandi zishingiye ku byakubayeho. ukiranuka. yego ni ukuri. mutura yewe ziramubwira ati yobu we banza urebe sinzi icyo wakoze. ibyakubayeho ntibisanzwe. ibyakubayeho ntibisanzwe. satani yazerereye barakiranuka. abana bashizeyo barakiranuka. amatungo yashizeyo barakiranuka. none barabanza aravuga ko we reka mbanze nyipime none byoba ariko we. ariko none ibi ntibyoba ari byo. reka nishira ku minzani we. ese koko ibi ngibi uzi ukiranuka wenyine wishira ku munzani iriya hirya utese koko ibi bavuga nibyo. wabyitegereje usanga kubesha. barababwira ati ati ibi byambayeho nimara kugeragezwa nzaba mvuyemo. intambwe zanje ntizateshutse. nimba zaranateshutse bakazasarura undi. aravuga ati oya ndakiranutse. ati ni uko konyine se. ati habe n'umwuka wanje umugore wanje arawuzinutswe. ni ukuri. n'abagaragu batakinyitaba. abavandimwe uzi ukiranuka n'inshuti zaguhana. iki gihe ni nacyo kiriho cyane. turi mu gutangara ugasanga bakundanaga bakanye. ugasanga abavandimwe byaracitse. murabizi mwese ubu turi mu miryango y'iki gihe. ariko nabwo wowe mwaminifu hatakufa. haleluya. ngo inshuti ziramuhana.
ziramwanga byaraza ngo nubwo noterwa na satani ngo ngahanwa n'inshuti kandi inshuti zazimera neza iyo ugize ikibazo ngo wompeza runaka ariko na runaka uhanye n'abavandimwe yobu barabireba ngo aravuga ati yemwe ati Yes, Lord. Hari umuntu witwaye ubu hari umukiranutsi kandi yubaha Imana akirinda ibibi byose ababwira ngo gukiranuka kwanje komeje yewe ntibagakubita amaboko ngo urekure gukiranuka bagufashe nk'ikintu ucingamye mu maboko yanje ntawankubita ngo ngurekure sinakuraho no kuba inyangamugayo yego sinamuheruka haleluya nzaguma nkiranuke rwose nzaguma nkiranuke abagabo bari aha n'abagore bari aha tuvuze ku miryango umugore navuga ati wagiyemo nawe nyine dore waduteje n'ibibazo nabuze ukiranuka iyo avuga ntiyanakiye umugore ntiyamubwiye ngo uri umupfapfa muzamutegera imvugo yaramubwiye watutse iyo mana ukipfira yobu ngo aramubwira ngo noneho uko uvuze mwumve gukiranuka kwa yobu nko mu bagore bamwe b'iyo ngiyo ntavuze ntazi we uvuze nk'umwe ntiyamubwiye ngo wamupfapfa umugore we yaramubwiye yobu yari inyangamugayo abanyarwanda bose ngo abanyarwanda yego imvugo zidakwiriye niba yobu byamenye garagaza kumutsinda yiri mugaragaze gushyira kuri mose ntiyigeze amubwira ngo wamupfapfa wowe umugore nawe umfatikanije n'iminsi yaramubwiye ngo ukuntu uvuze ngo uvuze nk'umwe mu bagore b'abapfapfa inyigisho za bibiliya zazivuga neza ngo mu madisikuru yose yakomwe mu magambo yobu yumvisha iryo jambo niryo ryari rigufi ku yandi niryo ryari rito ni ijambo rito cyane ariko ngo niryo ryamubabaje ngo kuruta ayandi yose ngo mu magambo yose bavuze bamaraga iminsi 7 bicara bavuga ngo ariko iryo jambo ritoya ry'umugore ngo niryo ryamubabaje ariko kubera iki niwe wari inshuti ya bugufi yego none baramubwira ngo amutonganye aramubwira ngo noneho kuvuga arasa nkaho atari wowe bivuze uvuze nk'abagore bamwe batari wowe mama umwe mu bagore wewe ngo kumubwira ati we narizi kutovuga ibyo yakubwiye nawe kwigarura no kuyisubiza azakira satani yazerereye mu rugo satani yasabye umubiri satani yasabye abana satani yaguteye umuryango iyo baravuga ngo gukiranuka kwanje ngo ndagukomeze ngo sinzikuraho kunyangamugayo nkareka kuba inyangamugayo sinareka kuba inyangamugayo nzahora ndi inyangamugayo nzarinda mpfa ufite ijambo gukiranuka kugeza gupfa si ugukiranuka bizabanza gusa usarire yobu wari uzi gukiranuka imana yamushubije uko atabanje nabwo akamenya uko abyitwaramo yobu baravuga ati wa mana we ndaje imbere yawe niburanire ndaje kwisobanura ico nakusheye ni ikihe uzi ukiranuka duhohoteye ni ukuri ntacyo wakoshe ni ikihe n'ugute nagize mana we hari umushitsi naraje hanze hari umupfubyi ndagaburiye hari umugaragu mpenganyije ibyo wabonye dukora jewe ari amaso y'impumyi w'amana we none ico wamboye ni ikihe iyi mana uzagusubiza imana ije kukubwira ahubwo ati ni satani yabiteye reka da imana ije kukubwira ati narabikoze ariko nzobigusubiza reka da iramubwira ngo hagarara kigabo ngo imana uko yisubiza iyi zisubiza ko batakuba imana uhagarare ngo ubera ngo niryari bategetse ngo buce yo bundi baravuga ati sibyo nizo kubajije ngo yo baravuga ngo dapfa we
uzabona horaga nongeye kukubona Hallelujah. Hallelujah. uzuvuga nongeye kukubona wa mwana Send us. nongeye kukubona we Manishimwe. Asante. Asante. Dawidi ngo umunsi isanduka rigaruka ryica wuza Manishimwe. ngo nongeye gutinya Imana ngo nongeye gutinya Imana we iyo baravuga ati wamaze ati byawe ati noneho ati nciye bugufi ganahora bamzumva atari ko none yakwiboneye Nokuri. nigeze aje impaka ntukazuje impaka Imana ni guhohotera satani kamusaba ikagerera mu rugo ntukazuje impaka uza wishira ku minzani uvuge ngo si ibingibi binturukaho ese ibingibi byaje gute inshuti zaguhanye inshuti zakwanze yo Hallelujah. hari umunsi umwe pasiteri Ruganza yabitanze ubuhamya Imana ishimwe ko twamenye nabo tutazi kujya nabivuze aravuga ngo ugiye ngo hayiko yule bwana gusa kumubona uri kuyisura ngabo batana matamu umunsi wawe n'igihe bavuga ngo umunsi wawe undi twumvishe yewe wagize imparanga uva kumwaminifu uzugumukirano uzugumukirano uzukirano Imana abavandimwe baguhoye ubusa Hallelujah. tekereze Yosefu bamuhoye inzozi kurota bene da nta muntu uzurota uko ashaka upepe gute se uzusinzira udashaka uhari igihe uzubishaka nabibura akaba n'igihe ushaka kuba amaso bikanga uko siko duteye bakavuga tuwompa ngo nsinzire bikanga hakaba n'igihe uvuga ati Imana we umfashe gusinzira bikanga gusinzira n'umwihariko no kurota n'umwihariko Yosefu ngo arota inzozi uwaziroto kimubana ikibazo ngo amudodeshereza kenda kamubana ikibazo uzukiranuka baguha Imana yaguhaye uzukiranuka Imana yakwatse ibyo yaguhaye Yego. niyo yabimpaye uzukiranuka Imana yagusize igikundiro ukiranuka yagukuyeho ubwiza Nokuri. utukufu yakuvuyeho nabwo gusa ico dufite muri iki cyumweru ukiranuka Yosefu ngo agemurira bene se ngo mare ibaze uzukiranuka abavandimwe inshuti zabo gufi zaguhoye ubusa abashira ibyo kurya ikizindangaza bakimurangije kure gusa ngo bakimubonye ari kure ngo bashira umugambi uzukiranuka bagucuzaho umugambi mubi Yego. uzukiranuka baguhindura izina ryawe uzuko abantu bakwanga bazaguhindura izina ngo bagurangize ntibavuga ngo Yosefu araje ngo baravuga ngo Karosi araje Yego. bakiri ko barya ibyo yabahaye ntugatangare umuntu ntabwo yamukira wamugiriye neza nabwo uje ukiranuka Yego. bakiri ko barya ibyo kurya uzi ko bamaze kumuhamba bakicazwa no kurya ayiwe ukiranuka we ngo bamare kumuhamba mu cobo kirimo ubusa hatarimo ibyatsi ngo abifate hatarimo urwego ngo yuririremo ngo bamare kumuhamba bararya wotangara baguhamba bamara bakarya abo wagiriye neza abo wagemuriye bamare kumuhamba bararya ngo bamare kurya ngo baramugurisha baramuhera bamugurisha n'abanyamahanga akanganganiya akomeza gukiranuka bakiranuka bamuhambura akiranuka bamugurira mu banyamahanga akiranuka Imana ishimwe. buri kanzu se yamuguriye ryiza akiranuka bariboneraho ibihamya byo kuvuga ngo yarapfuye akiranuka baragenda bamuheza gukora kwa Potifari aja mu gikoni umwana wa Yosefu wari inkundwakazi wa Rasheli akiranukira mu gikoni uzi ukiranukira no mu buretwa Nokuri. Imana ishimwe. akiranukira mu gikoni Imana imuha umugisha twasomye ngo izaguha ikamba izigira ikiguha yewe akiranukira mu gikoni
ngo amara kuramukira mu gikoni giteye ubwoba akiranukira no kuri nyirabuja uteye ubwoba. Hano yari umusore nk'abandi yari umugabo nk'abandi. Icyaka kubaha nyirabuja byari sawa. Icya gatatu kuko umuntu agiye no kuva mu gikoni uragira se ngo yarasi kimurekeye mu gikoni. Ariko aravuga ngo sinakora ico tugira imirongo ntarengwa itodukuraho gukiranuka. Gukiranuka ndagukomeje sinaruka gukiranuka ngo ngira ndabuja ngo amwaka ikoti komantere zazivuga ngo yarafungwa iki gikoti cyo mu gikoni nikanzu data yanguriye ryiza nararyambuwe kwa iki gikoti. Haleluya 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 ndodeshereje ry'amabara niryo ryamburwa n'abavandimwe nkanswe igikoti cyo mu gikoni nyambuwe n'umunyamahanga. Mana himbazwe urubanza rutagira uzomugemurira aja muri gereza urubanza rutazosomwa rwa rundi tuvuga ngo bamusomeye urubanza ngo yaje ari umwere. We ntiyigeze akekwa ko afite ibyaha ntiyaketsweho ibyaha banyamufata bamujana nibagufata bagutunga utisobanuye. Umuntu rohoni nina amani nikivikwa haki yake sitahofu. Ajana gukiranuka kugereza. Haleluya haleluya agera muri kuranduka. Imana ni nziza. Imana ishimwe komezanya gahunda y'Imana. Haraho muri yo hazavuga ngo baramubwiye ngo Imana ntizata umuntu w'intungane. Bizaramira inkozi y'ibibi ntiyata umuntu w'intungane. Ukirana kujana muri gereza arotori bamwibuka yewe ntugatangara uwagire neza atakwibutse. Wari wiringiye byabuze yego wari uhanze amaso gusa wowe wica usabwa umukiranuke. Nukuri ngo buce ngo arotora inzozi ngo abwira uwaba tuzonyibuke za nzozi yarotoye yaramwibuka. Vuba cyane ariko kiranuka kuza kuzuka kuza kumera ikindi gihe kiratira noneho n'umwami nawe aramuka noneho n'umwami ararota. Zanezezwa nayo se cyane iyo nsomye amagambo ye ari gihe kimwe nk'isoma ikindi gihe ngaseka. Igize kitangaza kwa Yosefu mbere nuko bagiye kumukura muri gereza y'urubanza rudasomewe adatsinze. Tekereze dukiranutse ubundi murabizi abanyamategeko barahakuru urubuga natwe tumaze kubimenya. Iyo tuje gusaba akazi abana baje gusaba akazi bazana ngo bahamye ngo bamenye ko atigeze gufungwa ye ngo barebe ko ari umwereda. Ariko Yosefu wari wafunzwe kandi yakoze mu jisho ry'ubuyobozi. Iwe nta kundi kuvuga ngo se nibazane oya ngo baramuhamagara bamwamba imyenda yo muri gereza. Bwana asifiwe. haleluya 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 yakanze bwatse we ngo bamwambika neza yego neza uwo mushaka. Imana ishimwe Imana himbazwe. Haleluya haleluya yego umugore we aramubwira Yobu ati amaze kurotora inzozi ngo umwami asaba inama. Umwami utegere nawe uwo muntu nka Yosefu uzi ukiranuka ugeze gupfa nzaguhita ngo musabe inama ngo aramubwira ati none kuvuze gutyo tuzobika ibyo kurya bizarebwa nande ngo aramubwira ati n'umugabo wuzuye umwuka umuntu utari umuhemu utangamugayo. Umwami ngo baziko ngo aravuga ngo mtu kama huyo tutamupata kwa nani. haleluya ngo keretse ari wewe umukiranutsi arakomeye mu gihugu cy'ubwami cyose. Farawo wari uhatse isi yose abo umukiranutsi aravuga ngo keretse uwo muntu ngo ari Yosefu uvuye muri gereza
Hallelujah. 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 Amina. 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 uhumure aho uca hose uzohacana gukiranuka aho unyura hose uzohanyura no gukiranuka Imana ishimwe. gukiranuka bakuzamuye mu ntera gukiranuke bakumanuye mu gitabo cya daniyeli arimo gusoreza abayuda bajanwa kwa nebukadinezari bose baragenda ngo bagere niba gutoranya mu bandi bakakwita igitangaza nabwo uzukiranuka tegeko aravuga ngo nimugende gutorera abantu b'inyangamugayo Yego. bakiranutse abasore abantu ngo bafite ubwenge basa neza no mu buranga yewe bujuje ibisabwa bafite n'igikundiro ngo mubanzane watoranijwe mu bandi benshi nabwo uzukiranuka ngo mubanzane mumara kubageza hano bazaza kwiga siyasa y'igihugu politike tubahindure bahinduka abacu bariya abantu barebi umunyabwenge ahora akenewe ngo bamare batore bane ngo bamara kubatora muri icyo gihugu cyari gihambaye icyo gihugu twakivuga ukwacu icyo gihe ngo yari yaracubatse nebukadinezari reka kize no kumukoraho ngo yavuze ngo babironse kugenga ngo cyagiraga abarinzi nijoro ngo kikarindwa n'intare mwumve uko kuntu ikiraro cyaco ngo nijoro barakizingaga n'inyigisho za biraza zivuga ko bari bafite isesuye bari mu gihugu gikomeye imana yari yamutije amaboko n'imana ari gutiza amaboko nabwo uzukiranuka ngo bakivuga gutyo gusa ngo daniyeli agambirira mu mutima ngo nubwo ibi ngibi bije binciye mu maso batuzamuye batugize ibitangaza badukwiye mu bandi batugiye kutugaburira nabwo ngambiriye mu mutima nabwo ngambiriye imana ati data we ugambiriye neza haleluya Hallelujah. ugambiriye kuziyanduza tuma imana kumwemera ngo imuhe igikundiro no kumwamira neza uzukiranuka wahawe igikundiro unakiranuka igikundiro cy'uko twavuze ngo buce ngo daniyeli tuvuga amagambo ye menshi cyane umwami ngo arote ngo daniyeli ngo azirotore daniyeli ngo bazirotore azanzoze ngo baramuzamura mu ntera nukora igitangaze mu mwana waje nubona isi gukomeye amashi ngo ntuzigere witira hejuru uzuvuga ngo ntabwo ari jewe gukiranuka kugira ngo usohoze zo gukiranuka uzuvuga ko atari wewe daniyeli ngo arazamuka mu ntera ngo amare kuzamuka mu ntera ngo bamugirire ishari abantu bazagira ishari abantu niko bateye abantu ni abantu kandi satani ikorana n'abantu n'imana ikorana n'abantu bamugirire ishari bagushakaho impamvu uzera kandi bagushakaho impamvu bayibona ku gukiranuka kwawe impamvu bayibona mu gukiranuka baravuga ati uyu nguyu ntaco tumubonaho ngo kere ico tuma tumushobora ngo nuko twamukora naye nawe n'umwana yiwe yararoze mugani wabiki gihe ntayirekuraga ntiyereka gukiranuka kumana gahona ari bari bamushoboye kabisa ati kuko Asante. Aramubwira nawe mama zasubira mu nda y'isi bose zatanzwe n'uwiteka nivuye mu nda ya mama Daniyeli ngo asenga nk'uko yahoraga asenga siko bimeze ngo baramufata bamujugunya ku rwobo rw'intare daniyeli buriya ntiyaragiye agiye kuga ntawotekereza ngo urahuta mu rwobo rw'intare ugarukeho aravuga ngo ndarinda mpfa aho gukiranirwa ndarinda mpfa aragenda gukora ku mukiranirwa ni ugukora mu jisho ryayo arabona mu gitondo kandi umwami ntiyigeze yishimira ko bata daniyeli mu rwobo rw'intare ariko ntiyari gukora itegeko uzi ukiranuka hari amategeko atavuguruzwa y'abamedi n'abaperesi n'ibitavuguruzwa gusa ni rimwe n'iry'imana yacu
uritinya urigendeho uryubahe bitongo aravuga ngo nimugende ngo muje aragenda aja kureba ngo ashika ngo arahamagara ngo Daniyeli mugabo ukundwa we iya uzi ukorera yabashije kukurinda Daniyeli avuga n'umuza cyane aravuga ngo ya mana yanjye yabashije kundinda ngo intare zacu zampaye ngo uko nireba nje imbere y'Imana ntako nari mfite imbere yawe mwami ntacaha nari mfite manishimye imbere y'Imana ntacana imbere y'Imana ntakota nari mfite ngo bamukuremo ngo umwami arategeka aravuga ngo guhera uyu munsi muvuge ko Imana ariyo Mana yonyine. Haleluya. ugukomeza gukiranuka wamamaza Imana utigishije wamamaza Imana utavuze ngo nibakureba ngo bahimbaze ko wo mu ijuru. Daniyeli ubuca abasore b'Abayuda batatu bari bagenzi ba Daniyeli murabizi ngo bashinga ikigirwamana ngo bamare kugishinga ngo bagisenge ngo bagisenge baravuga ati inzoga ntibizabishoboka abana b'Abayuda amategeko y'Imana yashika atanga ubutoto twakiranutse tukivuka ngo bari inyigisho zazivuga ngo bari bakomeye ku ijambo rivuga ngo niunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe ngo nuca mu migezi uzagutembana ngo nunyura no mu muriro uzasha ngo kuko Uwiteka Imana yawe ariko bashiramo ijambo rivuga ngo hata usiyafanye bado nitani ngo umwana arababaza ngo uku nguku kabisa Imana irabakiza uyu mutima mfite nuko umwana wacanwa kuri wewe uzukiranuka Imana irabakiza umutima wanje irabakiza aya maboko yanje irabakiza iriya umuriro mwabasore mwe yego baravuga ijambo ritangaje ayo magambo yombi yarakomeye baravuga ngo Imana nayo irabishoboye baravuze ngo wabishaka urabishoboye Imana yo umukuri Imana irabishoboye ariko kandi iramutse inabyiwe kuko nabyo birashoboka haleluya nabyo birashoboka no kureka iyo tureka tugasa iyo bishaka nabyo birashoboye iyo kureka ugasha nzitureka tugasha ikindi gihe twarura ariko gusa tuba dushana gukiranuka itwarure dukiranutse haleluya rwa twese ico dutanga gukiranuka ngo barabafata ngo barenyegeza cyangwa barinda kwenyegeza nibaze batokwenyegezaho uzumuriro w'ifu ngo babajugunyamo n'uburakari ayijambo nza ngo babajugunye marayika bihwikaho Pastor Levi yaratubwiye ijambo zari neza cyane aravuga ngo mu kubakuramwo ngo bakuye ngo batayemwo batatu ariko umwami ngo azinduke ngo bamwo bane amena arahishurirwa ngo aravuga atari uwakane yasana ishusho yiwe irasa n'iy'umwana w'Imana Imana himbazwa cyane ngo baje kubakuramo babarura mu muriro ngo baruramo batatu aratubwira ngo uryo wakanega we muzamureka dukiranuke badutaye mu muriro tuba tumusangamo bakuramo tukamusigamo ngo barangize ngo bari kubakuramo ngo barongera baravuga ngo barongera Imana y'aba basore ngo niyo iyo dukiranuke tuza twamamaza Imana tutavuze iyo dukiranutse tuza tumenyekana Imana mu batayizi iyo dukiranutse Imana izigendana natwe mu rwobo uzukiranuka ugupfa igihugu nikigukomera gukiranuke igihugu nikiguhaga gukiranuke umuryango nutokiranuke umuryango nugenda neza
ukiranuke, nuzamuka mu ntera ukiranuke, nukiranuke. Iri jambo Imana nidufasha tuzamura hejuru. Ibyaguye itorero rya Sarudi rya Sumuri nararubwira ngo nzi nuko ubukene bwawe ndabuzi, tuza dukiranuka Imana izi ubukene bwacu. Ngo habe nuko bagutuka yewe ndakuzi, ngo ukanatukwa n'abayuda ngo atari nabo, ngo kandi uzi ko n'umuntu utagushoboye gutuka n'uwiyita uwo ari we akagutuka, ngo kandi ari sinagogi ya Satani, ngo ariko iyo twakiranutse hamwe ijambo rivuga ngo ntutinye, ntutinye ntugire ikibazo, uje ukiranuka ugeze ku gupfa. Reka dusoze Imana yangiriye neza. Ndashimira Imana twabanye namwe, ndashimira Imana tuganiriye. Umugabo w'Umutanzaniya waza gutubwiriza muri 96 yazaga abyuka mu gitondo akabwiriza ku gitabo cya Samweli, yaje gusubika bakaba baratubwira ngo n'ejo nzobandi bakavuga ngo neno litaendelea. Usubikiye ahangaha ejo tuzakomeza, ariko wirwa wibaza cyangwa uraya wibaza ngo se mu mibereho yanje iyo ndinje nyine nza nkiranuka, iyo ndi mu nzu nje nza nkiranuka, iyo ibibazo byabaye nza nkiranuka, iyo kuzamuka kwaba nza nkiranuka, uje ukiranuka kugeza ku gupfa, nanje nzaguha ikamba ry'ubugingo. Mwakira ijambo ry'Imana. Amen, amen. Mana nyirimbaraga, Mana nyiribihe, Data wo kwizerwa, murengezi w'ubugingo bwacu, Mana we turagushimiye, turaguhimbaje. Haleluya, haleluya. Turaguhimbaje, turakunezerewe Mwami, Data nyirimbaraga, Data nyiribihe, Yesu ubugingo bwacu. Mana tuguwe neza kubwira ijambo ryiza ryo gukiranuka. Mana gukiranuka kuragoye, gukiranuka kuraremereye muri iki gihe, gukiranuka kwabaye amagambo muri iki gihe. Haleluya, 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 haleluya. Ariko turagusabye Mana, turagusabye kugukiranuka tugeze kugupfa. Bene Data barakiranutse, Yobu yarakiranutse, aravuga ngo zakumanukana ivyo vyiringiro vyanje ko gukiranuka. Haleluya, haleluya. Zakugeza ku myugariro y'ikuzimu, tiyateshutse, tiyakuvuyemo. Mwami Yesu turagushimira, uko kwizera, uko gukiranuka, uko gutungana turagukeneye Mwami. Turasaba kuguhabwa. Reka dusabire umugaragu wawe ubashije kuvuga aya magambo. Mana yanje Data wera, turabizi cyane, tuzi neza Mwami imirimo yagukoreye uhereye kera. Sani Yesu, ndavyibuka Mwami wanje, ndavyibuka ivyo wamukoreye, kuko Mwami wabanye nawe igihe vyari bigoye, ukomeza kwizera kugeza n'uno munsi aracari kuvuga ijambo ryawe. Yesu we himbazwa Mwami Yesu. Nibuka ko yavuye mu wiwe akarara mu nzira agiye kugutaramira, ari umuvyeyi udafite abasigira abana, ari mu kibazo gikomeye. Mana warakoze, Mana warakoze, Data warakoze. Haleluya, haleluya. Data warakoze, warakoze Mwami kumukomeza akabagajije muri iki gihe akibasha kukuvugira. Turabagabo bo kubihamya. Haleluya, haleluya. Turabagabo bo kubihamya. Uzamufashe ageze kugupfa, ageze kugupfa. Tumusabe umugisha w'Imana kandi ubwiza bw'Imana Mwami we ukomeza kumutwikira, abe munsi y'ukuboko kwawe. Ibyo atatunganyeho zongere Data bikurweho, yongera bicyaremwe gisha. Natwe twese Mwami sabe bose baganditse aha. Haleluya, haleluya. Sabe ubwoko bwose Mwami buturije imbere yawe kumva aya magambo yo gukiranuka tugeze kugupfa. Intumwa zarakiranutse zigeza kugupfa. Haleluya, haleluya. Bamwe ngo bacaniwe imidugudu, abandi ngo baterejwe inkero, abandi ngo barakurwanywe hasi, abandi ngo babawuzwe uruhu. Bakomeza gukiranuka, bakomeza kwizera, bakomeza gushimwa nawe kugeza ku munsi batabarutse bagera imbere yawe. Mana turagushimiye,
izi gahunda zose Mana turazisabiye, iyi gahunda yose turayisabiye, aba bose turabasabiye, ubwiza bw'Imana budutwikire kugira ngo tubashe gukiranuka muri iki gihe kigoye, muri iki gihe kiruhije, dukiranuke kugira ngo tuzohabwe ikamba ry'ubugingo. Urakoze Mana kutugiriye neza, urakoze Mana kubanye natwe, urakoze kutwongerera gukiranuka kuzageza kugupfa, nawe ngo uzaduha ikamba ry'ubugingo. Ibyo uzaha bakiranutse, ibyo uzaha bitwaye neza, abitwaye neza batateshutse mu kwizera, cyangwa zabo zitavuye ku murongo. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu, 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 Yesu. Cyangwa zabo tizatirimutse, cyangwa zabo tizateshutse, barahari nubwo tutababona. Haleluya, haleluya. Nubwo tutababona ariko wowe urabazi ko bahari. Ndabyizera ko natwe turimo tuzahabwa iryo kamba ry'abanesheje. Urakoze Mana ko tugiriye neza, mu izina rya Kristo turimo tuzambaje. Amen.